sizaba mu gihugu aho nzagira uruhare mu kugira ngo ibyantira ku gihugu bibe byakora iki byavaho hari abandi basatse akabaza imbere yacu aho twatuye turi kuri high table twaje kubona abo bafite za pistoli imbunda Kagame afite ishaka yahagarariye nanjye mfite ishaka ryanjye mpagarariye yose n'amashaka yemewe n'amategeko ni umusazi gute natanga urugero nk'umunyamabanga mukuru w'ishaka aho yatoreye amaze gutora baraza kuvuga ngo ni zero ngo twabonye zero kandi yahatoye yadutoye Frank Habineza nkurikije ibyo uvuze birumvikanisha ko wibwa amajwi yego birumvikana ko ari inshingano iremereye yo kuwebura igihugu ariko ntabwo ari inshingano inaniranye mfite gahunda yo kuzongera kwiyamamaza 2024 yego rwose kandi muri demokarasi ntabwo avuga ngo uzayobora wewe wenyine icyo gihe wabaye umunyagitugu kugeza ubu hari ibintu ubona unenga FPL idakora neza ku buryo uvuga uti ishyaka ryacu rigiyeho rizabikora neza cyane rwose ni byinshi tubasuze kandi tubifuriza ibihe byiza nshuti bakunzi ba Primo TV kuri uyu munsi rero nge Jean Dodier Karini Jabo naje gusura député Frank Habineza no mu député ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda Democratic Green Party of Rwanda turabizi ko hari abakunzi be mu munsi ariko kuri uyu munsi tugiye kurushaho kumumenya ni muntu ki urugendo rwa politique murabizi ko ari umwe mu biyamamarije kuba umukuru w'igihugu mu matora y'umukuru w'igihugu yo mu 2017 hano mu Rwanda Frank Habineza tuguhaye ikaze kuri Primo TV murakoze cyane turagira ngo utunyuremo muri make umwanzuro wo kujya muri politique kuri wowe wajute wawufashute kugeza ubwo ugeze no ku rwego none rwo gucaka kwiyamamariza ku mukuru w'igihugu unabigeraho uri yamamaza nubwo utagize amahirwe yo gutorwa umwanzuro wo kujya muri politique nawufashe bitewe n'ibyo nari ndimo maze kubona yuko ari byinshi nabonaga bitameze neza ntagiye mateka menshi cyane navuga yuko nabaye umunyamakuru w'ikinyamakuru umuseso nicyo cyongeza cyitwa Rwanda News Line nari nabihagariye mu ntara ya Butare ariko kinari ndi n'umunyeshuri kuri kaminuza iki gihe nari ndi umunyamakuru na twahuraga n'ibibazo byinshi cyane nk'abanyamakuru cyane cyane n'amakuru kigenga nk'umuseso na News Line tugatukwa ndetse bagenzi bacu umwe bagafungwa abandi bakajugunya hakurya y'igihugu abandi baranahunga nanjye nk'umunyamakuru ari gihe ari ibibazo byambayeho kubera inkuru nari nanditse ndetse rimwe nigije no ku nubari kugawa nubari gukangwa mu nteko rusange ya kaminuza regiye nari nanditse inkuru ku ntambara yo muri Congo ikisangani u Rwanda na Uganda icyo gihe umuntu wari umuyobozi w'ingabo aza kunyamaganira mu banyeshuri mu nteko rusange twa muri auditorium twa turimo abantu bageze mu 2000 ariko igihe twa twasuye na ministri w'ingabo yari BEM BEM General BEM Habyarimana ndetse na n'umuyobozi w'ingabo cyangwa wungirije yari General Kabarebe icyo gihe hari ibibazo nari mbajije noneho umukuru w'ingabo aza kuntukira ngo uwo munyeshuri ngo ni wa wundi n'ubundi watwanditse ubona bya bintu bitari byiza ngo niwe ngo ni prophet of doom ni umuhanuzi w'iki w'ibyago n'iki byose urumva mu byabaye ibibazo bikomeye cyane abantu barambaza si byabaye gute ari n'inkuru nari naranditse nayo ariko n'ibibazo nari mbaje icyo gihe nayo byari bifite ishingiro ariko urumva ni ukuvuga ngo nakubwira ati byose byahise bimbabaza cyane ndavuga kweri kuki umuntu afite uburenganzira nk'umunyarwanda atanga ikibazo abantu bakamwamagana mpita numva ko hari ikibazo gikomeye cyane cy'uburenganzira bwo kwishyura ukizana bwo gutanga ibitekerezo bw'iki byose n'ibindi byari twatumaze iminsi turimo so kuva icyo gihe natangiye kumva yuko hari ibintu bigomba guhinduka kuvuga ati igihugu njye sinzagihunga n'igihugu cyanjye sinzaba mu gihugu ahubwo nzagira uruhare mu kugira ngo ibyantira ku gihugu bibe byakora iki byavaho hari muhe mwaka bishobora kuba ari 2003 cyangwa 4 gutyo ngira ngo ntabwo nibuka neza umwaka ngira ngo nukuri mu by'ukuri ubwo ntajya gutekereza ukuntu nanjye nagira uruhare mu guhindura ibintu bitameze neza cyane cyane nari maze kubibona mu itangazamakuru ariko mbona n'abaturage muri rusange batafite ubwo burenganzira bwo gutanga ibitekerezo noneho nareba no muri politike nkabona imitwe ya politike yari ihari icyo gihe nari itafite ubwisanzure bwo gukora neza kuko ntabwo yari yemerewe kurenga gukora ngo igere mu giturage yakoraga igera ku ntara gusa bavuga ati ibintu rwose ndabona bizateza ibibazo twavuyemo n'ibindi nk'ibi byose ubwo nyuma yaho ndangije kwiga nibwo muri 2006 natangiye kongera gutekereza uko twakora umutwe wa politiki wa opposition shakari ya opposition yahindura ibintu mu Rwanda ndetse
kubera ko nari ndi muri umuryango wa FPR inkotanye niyo nari narabayemo ngiri mu kibugo cyo hakurya i Buganda ndese naho nari narakomerejemo ndavuga ati abantu nabambere ndakumvamo nabo nubundi tuziranye shakisha abo tuziranye benshi bo muri FPR ndababwira ati murabibona gute barangwa ati natwe twaye twabonye kera ahubwo wabibonye vuba ati ko twavuze aho tubivugira nuko nabandi nabandi ngishaka nabandi muri andi mashaka za president n'ahandi hose nuko bose bazinda baza nyuma yaho tuza kwisuganya tubitegura neza cyane 2007 twateguye cyane 2008 twategura 2009 tubishira ku mugaragaro nibwo twashinze shaka tubite shaka ya demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda nuvuga ngo twari shaka tuvuga ngo twamaganye akarengane tukamagana ikintu cyo kuvuga ngo umuntu wavuze ibintu bitandukanye n'iby'abandi ngo umwanzi w'igihugu iyo twarabyamaganye byo tuvuga ko niyo mvugo yo kuvuga umuntu umwanzi w'igihugu turayamaganye turayagarika ariko yihagarika icyo gihe ndese byinshi twakoze byinshi cyane nubwo byatugizeho ingaruka nyine zitari nziza nkuko mubizi twarakubiswe twakoze iki n'ibindi bibi byinshi byatubayeho ariko ntabwo twagize tucika intege twakomeje umurego kugeza aho twiyemeje kuba yego mukibitangira ntabwo inzego za leta zabashyiragaho igitutu ndetse mukumva mwanacika intege mukumva mwana bihagarika byabagendekeye bite none urumva nkuko nari nkubwiye inzego za leta nubundi tuvuge ishaka gutangira ishaka rya politike umutwe wa politike itegeko rihari rivuga yuko ugomba kubanza gukoresha inama inteko rusange tuvuga inteko rusange ishinga ishaka noneho inteko ishinga ishaka ntabwo ibyo ntabwo RGB bireba nk'ubu dufite ikigo cy'igihugu gishinzwe imitwe ya politiki ariyo RGB ntabwo bireba hari irindi tegeko rero rivuga ngo ugomba kubanza ijyanye n'amanama inama mu ruhame nitegeko ryakirangira ngo inani na karindwi noneho iryo tegeko rivuga yuko iyo ugiye gukoresha inama mu ruhame usaba conseiller cyangwa burugumesitiri uruhushya aho uri buyikoreshereze niko n'ikintu ntabwo rirahinduka noneho iryo tegeko niba ukorera mu karere wabwira burugumesitiri niba ari mu murenge ni conseiller buriya n'amadini yagiye gukoresha ibiterane mu ruhame nawe abanza gusaba uruhushya ubwo ni ku karere cyangwa kwa meya cyangwa nde kuri komini cyangwa kuboneka ku karere cyangwa ku murenge ni ukuvuga ngo ubu twandikiye twebwe twandikiye akarere ka Nyarugenge tugasaba kuko tugiye gushinga kongere y'ishaka kuva twamaze kudekarara mu kwa munani itariki y'imenyezo kwa munani 2009 none tushaka gushaka kuyikora itariki ebyiri z'ukwa cumi tubwira naho turi bukorere ikana twari twaboze kana kuri conference center ni hariya ku Saint Famille baturuhusha twanditse akarere karaduha abantu baraza ndetse nanagize n'amahirwe nabonye n'inshuti zanjye zo mu mahanga rimwe yari ivuye muri Benin indi zavuye i Burundi n'abandi bari bavuye hanze baje kudushyigikira tugeze aho tubona meya telefone ngo nta ruhushya mufite bite kandi tufite rwanditse urabyumva tufite rwanditse retire ngo nta ruhushya mufite ngo muvye mufate indi reti nuko tuza kuyifata rwose yanditse ngo nta ruhushya mufite gukoresha inama ngo muzasabe urundi ruhushya nuko ndaza abantu bamaze kwica kuri ranzi inama ndabwaga bagenzi uruhushya twa dufite wadukuyeho inama turayisubiza twari tukiri muri iryo polisi biraje kwa kundi bakorera mu pandagari basimuka ku mamodoka ya polisi abaturage babonye polisi ije irimo gusimuka abaturage bari rukanga bamwe mu masenyenge abandi bicwa ngo hasi n'iki byose nuko ubwo iyo nama irafuye urumva aho aho nashize akarere ka Nyarugenge aha kabiri tuhongera tusaba n'indi rwa kabiri tusaba ko tuzajya ku itariki 30 z'ukwa cumi noneho turahindura aho dukore tujya kuri Saint Paul naho tubona uruhushya rwanditse kandi cyane kuri ngo ngo kubana na noteri ngo noteri natwe twamusanye muri ministre amuduha umunoteri w'umudamu araza noteri w'igihugu kugira ngo aze kwemeza ko abantu basinye kuzanyandika ari bo noteri araza turatangira secretary general w'ishaka icyo gihe yitwaga Charles Kabanda yahoze ari na perezida wa FPR inkotanyi asoma itegeko nshinga mbere yuko baryemeza nyine tugeze hagati tuza kumva umuntu avugije induru tujya kubona umuntu afashe intebe ye bisaba kurya n'undi arayitabira ari kubisaba kurya n'undi bazimije amatara icyo bita stampede niba ukizi haba umuvundo aho abantu baratinya bagira ubwoba bumva intebe zitangiye kugenda ziguruka zitukuguruka cyangwa ari iki nuko noneho urumva batangira kwirukanka barakubitwa ubwo ariko hari abandi basatiraga baza imbere yacu aho twari turi kuri high table twaje kubona bo bafite za pistoli imbunda nuko twazibona twari dufite n'abadiplomate abanyamerika abaholande ababiligi bose bari bahari nuko barazibona twari tugira ubwoba tubonye imbunda n'iki byose nuko noneho vice perezida wanjye Andre Kagwarwe Sereka imana imwe y'ubukuru idashira ahita abona ba bantu araza none kubafata kimwe aragifata kigaba bita hasi n'abandi ubwo
ubwo si nabwo namenye urumva mwaka kavuye n'ushobora kumenya uko bimeze nyine bari bari bigabo nyine birimo kuza bibigango nyine bikomeye cyane ubwo bamwe turabafata nabandi baraza turabafatamo tubashira hanze abandi barabura kandi ubwo police batuyifite iri hanze iturindira umutekano ibi byose biraba nyuma yaho bimaze kuba kavuyo tumaze no kutangira kubasohora police niko yaje vuga ati nama twayagarese kubera ikibazo cy'umutekano umuyobozi wa police niwe yaje ari RPC ukoye police mu ntara mu mujyi wa Kigali tuvuga se mama yagarise ute ko abadukubise tumaze kubasohora hanze nari maze no kubasohora hanze bose babasohoye hanze tubwira police yari hari tingabo mu batware abadukubise ngabo twabonye nubwira abantu muwongere mugarukemo abari bakiri hafi rongye baragaruka turonje turica tujye gutangira inama RPC ari tavuga ati oya nama ndayihagarise kubera ikibazo cy'umutekano nose nari gukomezaho twese tuhehagarika nyine ugurumvaho izo nizindi mbogamizi twahuye nazo zijyanye n'ubutegetsi ubwo tuzongera kwandika noneho tuhandikira akarere ka tuhindura akarere tujya Gasabo kuje dukora inama mu karere ka Gasabo akarere ka Gasabo kakadusubiza ati kugira ngo tubahore ubusha mubanze mutwereka ibibazo mwahuye nabyo mu karere ka Nyarugenge ukuntu mwabikemuye uko mwabikemuye ubwo tuhandikira polisi ati nyakubahwa umuyobozi mukuru wa polisi bya ibibazo babona uko twabahaye uko mwabafashe bimeze bite musubize kugira ngo tusubize akarere ka Gasabo kugira ngo kaduhuruhushe police ati turacyabyigaho n'iki bintu nk'ibyo sinzi ntabwo nzi kujibuka neza kuri abiyanditse ahubwo ntabwo batubwiye ngo tubabikemuye ngo biracyigwaho biracyari mu nzira rero tuwandikira akarere ka Gasabo tujye police yadusubije ko irimo kubikemura biri mu nzira zo gukemuka akarere ka Gasabo kandi kadusubije ati oya mwongere mutugaragaze uburyo mwabikemuye utugaragaze abantu badukubise ukuntu twaje twabakemuye kandi twarabahaye police so twanditse nk'inshuro zingahe zirenze eshanu ngira ngo badusubiza gutyo tugiraho bya mu 2010 byarananiranye tukomeza tuvuga ati turavuga tuhindura uburyo tuvuga ati noneho niba batubuje gukoresha inama hariya batwemere tujye kuri ministry ko noteri w'igihugu ari kuri ministry tumusangeyo tujye twara abantu karere ku karere basinyire kwa ministry kwa noteri kwa ministry niba ko niba abantu batarenze batanu ntabwo ari umuvuno tufata abantu batanu tubatware cyangwa bakarere tubatware gutya basinye niba yafata ukwezi nta kibazo turabivuga minaroko iravuga ati oya ntabwo byemewe ibyo ministri wa minaroko niko yavuze icyo gihe ntabwo byemewe cyahubwo mugomba gukoresha inama ya inteko rusange ishingishaka kongure ntabwo tuzayikoresha gute kandi twarabuze uruhushya tuyishakira niba inzira yoroshye tugiye kwa noteri ku muri minijisite birangira byose biraniranye ubwo byaje gukurikiraho n'ikintu uko na vice perezida wanjye yaje kwica mu kwa gatandatu 2010 biba bibi cyane ubwo nanjye bizakurangira ari mu kwa karindwi mu kwa munani nanjye mvuye mu gihugu ndahunga njya muri Suwede mara y'imyaka ibiri ariko sinahise ncika intege twahise tureba uburyo twakomeza nza kugaruka nyuma y'imyaka ibiri tugakomeza ubwo ndi muri make hanyuma Frank Habineza 2017 wateye intambwe wiyamamariza kuba umukuru w'igihugu wabitekereje ute kubitekereza kandi urumva naratangiye processus iyo gushingisha ka uyu sinzi shaka ubushaka ubutegetsi kandi twebwe twemera principe yo kurushaka ubutegetsi tukiye mu nzira ya demokarasi kandi inzira ya demokarasi ihari ni ukuca mu matora niba ufite ibitekerezo byo ushaka kubigeza ku banyarwanda ugomba kubabwira ati mu ntore bya bintu numva byiza nzabibagezeho ukabagezaho imigabo n'imigambi yawe nuvuga ngo niyo nzira ihari nziza y'uko wabona ubutegetsi mu nzira y'amahoro niyo mpamvu nagomba gukurikiza uwo murongo kugira ngo bya bintu niyumvagamo nifuza ko abanyarwanda nabibagezaho mbe nabibagezaho ariko kandi naranabikoze na twariyamamaje tubagezaho imigabo n'imigambi yacu nubwo tutatsinze ariko twabibagejejeho Perezida Kagame guhangana nawe wumvaga bimeze bite guhangana nawe ni umukandida wari umaze kugira aho hageze igihugu ni umukandida ufite imigabo n'imigambi ni umukandida wari waragaragaje ibikorwa we nta na kimwe wari waragaragaje iki gikorwa twe tuvaga ibitekerezo byacu ari byo abaturage bazashingira kuko iyo umuntu agiye kwiyamamaza ntabwo yiyamamaza avuga ibikorwa ahubwo yiyamamaza utanga ibitekerezo byawe imigabo n'imigambi yawe iyo ukizamarira abo bantu ntabwo ujye ubabwira ngo nabubakire amashuri ahubwo ubabwira ko nzabubakira amashuri uzabakorera ibi n'ibi n'ibi urabizeza noneho tumva kubera ko dufite tubizeza byiza kurusha ibindi byabaye ko bashobora kutugirira icyizere ntabwo biba dufite ubwoba yuko umukandida twaduhanganye nayo ko nawe yego yari afite amateka akomeye ariko ntabwo byaduteye ubwoba hanyuma ukitanga kandidatire bwo nta muntu waguteye ubwoba cyangwa ngo bagenzi bakubwira bati sha wasaze byarabaye byinshi cyane bamwe
banyifuriza kuzabona zero abandi babivuja no kuma televiziyo y'igihugu no kuma radio barantuka turiya munwa n'umusazi wakwemaza gute na Kagame ntago bishoboka ntabwo yasinda umusazi gute Kagame na afite ishaka yahagari nanye afite ishaka ryanje magari yose n'amashaka yemewe n'amategeko ni umusazi gute nanye mfite ibitekerezo byanjye nawe afite ibitekerezo byiwe n'abanyarwanda bo bazihitiremo ibitekerezo bashaka kubibayobora ntabwo narinda umusazi kandi n'ubu sindi umusazi ntabwo bahari ufite bwo guhangana na perezida ya nta ubwo base bwiki ubwoba wabugira ubushinze ishaka oya nta cyese uri bugira ubwoba nta ushobora no gutanga ikitekerezo cyawe byafira mu hariya kuva umunsi nafashe umwanzuro kuvangira gushinga ishaka nibwo nakize ubw'ibwoba ndabishaka ku ruhande tujye tubona iyo nk'umukandida atsinzwe amatora mu bihugu duturanye hano Kongo hano muri Uganda mu Burundi abavuga bati banyibye amajwi babonye umvisha yari yo koko cyangwa twatanze itangazo nyuma y'amatora twavuze ko tutishimiye ibivuye mu matora ariko ko twemeye twemeye tuha felicitation cyangwa se twifuriza ihirwe watsinze kuko hari ibyo tutemeraga cyangwa se no sambisubiremo ntabwo twishimiye ibivuye mu matora ariko twabonye yuko twakoze iki twatsinzwe tsinze ndira ngo nduva ndagatangaza uko yari imeze impamvu hari ibyo tutishimiye yari bihari byinshi cyane nko mu mabarura y'amajwi abantu bacu indorezi zanjye bazibuza bakwinjira mu cyumba aho babariraga amajwi bakabakingirana noneho bakaza kufungura baranje kuyabara arahandi duhuzaga indorezi bakazibuza no kwinjira naho aho ari bo mu gutura zigomba kureba kuna abantu bari mu gutura kandi zose zifite uburenganzira bakazibuza urumva ibintu byose byagaragazamo ko harimo ubwiru bwari buhari ibi byose ntabwo twabyishimiye ndese hari n'abantu bamwe bafunzwe mu gihe cy'amatora na hano mu mujyi wa Kigali baje gutora bakabafata akabafunga ko bari bazi ko ari abacyo ibintu byarabaye ariko byinshi navugaga na perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora nkabimubwira bimwe akabikemura aho babuzaga kwinjira nkabimubwira bamwe akabikemura bakabakingura gatoya bacyaka n'unyuma bakongera bakabakingirana bakababuza nuko byabaye ibintu byinshi cyane bene nk'ibyo byose